Niba muri smart yawe cyangwa touch ufitemo simukadi ebyiri, ugomba kwemeza izi serivisi kugira ngo ubashe kuyikoresha neza byizewe kandi byumvikana mu bijyanye no guhamagara, mu bijyanye na interineti. Niba wizera yuko neza washyizemo simukadi zawe ebyiri zikaba zirimo, ukaba uri gukoresha simukadi imwe muri zo kandi zose ushaka kuzikoresha, jya setingi hanyuma uhitemo network and internet. Ikindi, hari telefone zitandikamo network and internet, ni ukuvuga ngo hari telefone zikwandikiramo andi magambo atandukanye ariko ajyanye na internet cyangwa se bijyanye no guhamagara, ibirimo manager, mbese ugenda ureba nawe ibijyanye na internet cyangwa network bitewe na serivisi ya telefone. Ahangaha ni ibijyanye na Airtel, Imagine cyangwa se n'izindi telefone zisanzwe zirimo iyo serivisi. Iyo ugeze ahangaha uhitamo calls and SMS. Aha ni ibijyanye no guhamagara, igihe telefone ufitemo simukadi ebyiri ariko wahamagara ugahamagaza simukadi imwe kandi wakaba ikoresha simukadi ebyiri uzifiteho uburenganzira. Wemeza hariya ku kambere bakakuzanira urutonde rwa simukadi ebyiri rw'utu tuntu tubiri, hanyuma wowe ugahitamo ibijyanye no guhamagara calls. Turahera ku guhamagara tuze gukurikizaho SMS kuko urabona ni tubiri turi buhitemo. Ahangaha iyo bibaye ni muri setting ujyana n'ahandi ugomba kuburi. Aha turi ni muri setting, ni ukuvuga ngo aha niho bikemukira. Serivisi ijyanye no guhamagara, mu gihe uhamagaye ugahitamo telefone ikaguhitiramo simukadi imwe, iya mbere cyangwa iya kabiri bitewe n'iyo telefone yahisemo. Ni ukuvuga ngo telefone niyo ibikontorora ibyo uri gukora mu bijyanye no guhamagara. Ahangaha rero niho byemerezwa wowe ukayikontorora wowe ubwawe nyirayo. Iyo uhisemo kuri calls and SMS, hano bakuzanira urutonde rw'utuntu dutatu, bakakwereka simukadi ya mbere, iya kabiri, bakakuzanira n'ijambo rya gatatu. Iri jambo rya gatatu ni iry'ingenzi cyane iyo urihisemo, kuko telefone mu gihe ugiye guhamagara yo irakubaza ati urahitamo simukadi ya mbere cyangwa iya kabiri. Iyo wemeje kuri kara kantu kakavibura kuri akazamo akantu k'akazeru. Noneho reka tujye ku bijyanye na simukadi mu buryo yohereje message. Ukohereza nk'umuntu message, kwa kundi ujya kohereza message bagahita bahitamo simukadi runaka wowe wenda atariyo waguriye amayinite. Nabyo bigenda nk'uku nguku tubikoze mu guhamagara. Iyo wemeje kuri aka kanyuma kuri ask every time, telefone irakubaza ati urohereza SMS ku ya mbere cyangwa iya kabiri, ugahitamo simukadi ushaka. Iyo yemeje ari imwe, iyo wohereje SMS igenda kuri simukadi telefone yahisemo, yaba n'amayinite ariho ikanga. Noneho reka turebere hamwe ku bijyanye na internet. Ibijyanye na internet ni hano handitse sims. Sims ni ukuvuga ngo niho ujya ku ka gatatu, noneho ugahitamo iyi serivisi ya sims, hanyuma bakakuzanira urutonde rwa simukadi ebyiri zawe. Urabona simukadi yemejeho interineti, nafunguye interineti, yo yanditseho active, hagakurikiraho defaults for mobile data, yemerewe gukoresha mobile data kuko niyo nafunguyeho kujya nyikoresha. Iyo nshaka gukoresha iya kabiri mpita nkanda kuri kabiri, nkaba ariho mpitamo. Noneho reka mbereke ko ifunguye. Urabona tugeze neza aho ifungurirwa, ni hano. Urabona ko kavivuye hano kiza kamenyetso k'umutuku, urabona ko kavivuye ko mobile data zanjye zifunguye kuri simukadi ya mbere. Handitseho mobile data, hasi hakandikwamo access data using mobile network. Aho ngaho ni kuri simukadi ya mbere turi mu bintu bijyanye na internet. Iyo bimeze gutya, ubwo iyo bitari gukora ureba ko internet zawe zashize. None reka turebe ku ya kabiri, simukadi ya kabiri tutafunguye internet uko bimeze. Urabona haransize akamenyetso k'umutuku ho ntago hafunguye, no vuga ngo
niyo washyiraho data ariko utafunguye kuri telefone internet yayo ku ya kabiri, ntago telefone yakwereka serivisi n'imwe. Ntago wajya kuri YouTube, kuri TikTok, kuri Instagram ngo bakwereke video utayifunguye gutya ngo ifunguke nka kwa kundi iya mbere twabikoze uko byabigaragaraga, ko kaba gafunguye bigaragara nyine ko gafunguye. Ubu hano karafunze. Iyo ukanzeho barakubaza ati urifuza gufungura internet kuri simukadi yawe, ukavuga ati use, ukayemeza. Uyemeje nibwo internet ihita itangira gukora, ukahita ubona ama message aza ako kanya kubera ko iriho megabyte ariyo waguriye internet. Noneho ahangaha hari naho usanga za serivisi twahereyeho zo guhamagara, kuko zemeje, urabona ko byemeje kuko twemeje ko telefone izajya itubaza ko duhitamo simukadi dushaka. Hano rero ni ibijyanye na internet wumva ushaka guhitamo yihuse. Ahangaha muri prefer network, aha niho uhitamo simukadi yawe n'ibikoresha 4G cyangwa 3G uhemeza.